Yesu ashimwe, mwaramutse, Yesu ahimbazwe. Reka turamye Imana muri iyi ndirimbo, umwami ahabwe icyubahiro, Yesu ashyirwe hejuru. Amen. Ramya Imana ahantu uri, ramburira Imana amaboko, ubyutsa amahoro. Yesu muramburira amaboko, mushimire. Wowe wamene y'amaraso, ni wowe Yesu, ni wowe Yesu. Ndakuramya, ndagusigiza iki gitondo, ndagukunda Yesu, uri mwiza. Gushyize hejuru iki gitondo ko ndi amahoro, gushyize hejuru kubw'ibihe byiza uri kuntegurira, gushyize hejuru kuko uri Imana itanga ubuzima. Wampaye Yesu, Bana ndagukunda. Gushyize hejuru ko wampaye agakiza ku buntu, mbyutsa amahoro n'ubuntu. Akira ishimwe ryanjye Yesu. Haleluya. Mwana w'Imana, nibyo wamene amaraso, amashimwe n'icyubahiro, nibyo mwana w'intama, ikuzo ndetse no guhimbazwa, nibyo wamene amaraso. Naundi namba Yesu, ndakwambaza, ndagushima Yesu, ndagushyira hejuru iki gitondo. Yesu urakwiriye, uri mwiza. Atari wowe yo wamene y'amaraso, nta wundi nsenga, ni wowe Yesu wazutse. Nta wundi nshima, ni wowe Yesu wamfiriye. Atari wowe Yesu umukiza wanjye, wowe Yesu wangiriye neza. Haleluya, Yesu ni muzima. Wayo kizeri cyawe, Yesu wampaye agakiza, nakunganya iki? Haleluya. Abashimwe, haleluya, haleluya. Icyubahiro cyose ni cyawe Yesu we. Haleluya. Amashimwe na yawe, mwami na yawe. Nta wundi uriho, nta wundi ukomeye, nta wundi ushobora byose. Undi nambaza, nta wundi ukiziriza. Aha ni wowe Yesu. Wewe wamenye amaraso, amaraso yawe aradukiza, amaraso yawe aratwoza. Wamenye y'amaraso, nta wundi nambaza, nta wundi nambaza, atari wowe Yesu. Ndagushimye iki gitondo. Haleluya. Y'amaraso, atari wowe Yesu, ni wowe mukiza Yesu, ni wowe Yesu, ni wowe mwami we. Haleluya. Wamene y'amaraso. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana. Imigani 3, turava ku murongo wa 3 tugere ku wa 4. Imigani 3 umurongo wa 3 kugera ku wa 4 haravuga ngo, imbabazi n'umurava bye kukuvaho, ubyambare mu ijosi, ubyandike ku nkingi z'umutima wawe, nibwo uzagira umugisha n'ubwenge nyakuri mu maso y'Imana n'abantu. Amen. Imbabazi n'umurava bye kukuvaho, ubyambare mu ijosi, ubyambike ku nkingi z'umutima wawe, nibwo uzagira umugisha n'ubwenge nyakuri
mu maso y'Imana n'abantu. Reka dusenge. Mana Nyiringabo, turagushimira ni wowe utugirira imbabazi. Mu izina rya Yesu ndasenze Mwami, kugira ngo imbabazi zawe zongere zinyuzure, zongere zingote. Umurava wawe Mwami wongere untwikire. Haleluya, haleluya, haleluya. Uyu munsi imbabazi zawe zingote, umurava wawe ukore kuri buri saha y'uyu munsi. Handikwaho imbabazi zawe. Usoma mu kirere cyanya asanga handitseho ko Kristo yambabariye kandi umurava w'Uwiteka undiho. Haleluya. Mu izina rya Yesu, imbabazi zijye zitambika mu nzira zanjye, imbabazi zijye zindwanirira, imbabazi zijye zimvugira, kubera kuri Imana ibabarira yuzuye ibambe ryinshi. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, nyemerera imbabazi zawe zongere zomatane n'amaboko yanjye, zongere zomatane n'umutima wanjye, zongere zomatane nanjye. Imbabazi zawe Mwami zivugaho ntagera, imbabazi zawe zisobanura uwo ndiwe, ko natsindishijwe n'amaraso ya Yesu Kristo, ko mu mbabazi byose biracyashoboka, mu kubabarirwa biracyashoboka. Mu izina rya Yesu Kristo, maze Mwami kubw'imbabazi zawe uyu munsi umpe umugisha, kubw'imbabazi zawe nyuzuza ubwenge nyakuri, kubw'imbabazi zawe unyishimire, kubw'imbabazi zawe mboneke mu maso yawe nta rubanza, kubw'imbabazi zawe uyu munsi ukora ibikomeye, kubw'imbabazi zawe amaboko yanjye ahirwe, kubw'imbabazi zawe amaboko yanjye ahabwe umugisha, kubw'umurava wawe amaboko yanjye ahirwe, kubw'umurava wawe amaboko yanjye ahabwe umugisha. Mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu maso yawe Mwami mbuhiriwe, kubw'imbabazi zawe mu maso y'abantu mbuhiriwe, kubw'imbabazi zawe Mwami. Mu mbabazi biracyashoboka. Yo haleluya. Usibanganye ibicumuro byanjye imbere yawe, ungirira imbabazi iki gitondo. Yesu, icyo nabarurirwagaho cyose cy'icyaha gihanagurike kubw'amaraso yawe n'umurava wawe Mwami. Icyo Mwami cyagaragaraga kuri nge cy'icyaha gihanagurwa iki gitondo, uduhanagureho ibyaha byose iki gitondo. Imbabazi zawe zifatane n'amazina yacu iki gitondo, imbabazi zawe zifatane Mwami naho turi bujye hose. Hatuhabanje imbabazi zawe zikore, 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 zikore. Ni henshi wagiye unyura ku bantu ukabagirira imbabazi, ukabakiza. Imbabazi zawe zinyize, umurava wawe ubisohozeho, umurava wawe usohoze ubushake bwawe kuri nge, umurava wawe usohoze ibyo wagambiriye mu mbabazi, umurava wawe usohoze ineza yawe mu mbabazi, umurava wawe usohoze buri kimwe cyose Mwami, biciye mu mbabazi zawe wangiriye kubwa Yesu Kristo Golgotha, kubw'amaraso ya Yesu. Mu izina rya Yesu, Mwami Yesu, ibyo nakoze nabi, imbabazi zawe zibisibanganye aho tutakiranutse, imbabazi zawe zibisibe, maze uyu munsi Mwami umurava wawe udusohozeho umugisha wawe Mwami. Ngo nibwo uzagira umugisha n'ubwenge, weka Mwami umubwenge kubw'imbabazi zawe. Ubwenge nyakuri ni ukugutunganira Mana, ubwenge nyakuri ni ukukubaha, ubwenge nyakuri ni ukugenda uko ushaka, ubwenge nyakuri ni ukumenya ngo Kristo ariho kandi twarababariwe muri Kristo Yesu. Urakoze Papa, ndagushimiye. Bimenyekane Uwiteka kuri umunyembabazi mu buzima bwanjye, bimenyekane Uwiteka kuri umunyamurava mu buzima bwanjye, bimenyekane ko Uwiteka kubw'imbabazi zawe mpabwa umugisha, ndi umunyamugisha. Bimenyekane Mwami kubw'imbabazi zawe uri wowe utanga ubwenge, ukampa ubwenge buguturukaho. Turasenze Mwami tugushima. Umuntu wese uko ari bwisengere wumve gusenga kwe, izina ryawe nirishigwe hejuru. Mana singizwa, wewe waduhaye Yesu, zimbabazi ni wewe tuzikesha Yesu. Singizwa Yesu ko watwemeye, ukatwemera uko turi, n'ibyaha byacu n'imiruho yacu byo byose ukabyishyiraho kugira ngo twebwe tuba amahoro. Ndagushimiye, izina ryawe niryubahwe. Shimwa Mucunguzi, shimwa waduhaye umwuka wera, ko tutari twenyine mu gihe nk'iki, ko tutari twenyine ahubwo dufite umufasha udufasha. Kubw'imbabazi zawe byose tubikesha imbabazi zawe Mwami. Atari imbabazi zawe Papa ntabwo twaba tukibukwa, atari imbabazi zawe tuba twarapfuye, atari imbabazi zawe icyaha cyadufata mbiri, ariko kubw'imbabazi zawe n'umurava ubu tugenda
twidegembya mu kwihana biracyashoboka, mu kubabarirwa birakunda. Nta kitemera iyo umuntu yihanye akakugarukira, kuko ijambo ryawe rivuga ngo nimungarukira nanjye nzabagarukira. Utugirire imbabazi mwami, utugirire imbabazi uyu munsi, kuri buri saha y'uyu munsi tuboneho ubuntu bwawe bwo kubabarirwa, tuboneho ineza yawe yo kubabarirwa, tuboneho mwami gukora kwawe biciye mu mbabazi zawe. Urakoze Yesu, izina ryawe niryubahwe none n'ibihe bidashira, amen. Shalom shalom, mwari kumwe na Mama Ebenezeri kuri mikoro. Umunsi mwiza ugire abusangije, abubyukije basenge kugira ngo bipfukishe imbabazi z'Imana, imbabazi z'Imana zibarinde, imbabazi z'Imana zibomeho mu izina rya Yesu Kristo, kandi bashyire umunsi wabo mu biganza by'Imana. Atari imbabazi z'Imana twashira. Turashimira imbabazi za Yesu, nabo babyuke bashima imbabazi za Yesu. Shalom shalom.